Yes, turabashimiye cyane kandi tubahaye ikaze nshuti bakunzi bacu ku Ibendera TV nk'uko mumaze kubimenyera. Uyu munsi twazindukiye hano kuri cyicaro gikuru cy'itorero rya ADPR hano mu Rwanda. Mumaze iminsi mubyumva yuko RGB yashyizeho gahunda yuko abari abayobozi ba ADPR mu by'ukuri bavanwa mu nshingano hakajyaho abandi bashyashya. Uyu munsi rero ku isaha ya saa tanu nibwo byari ibiteganyijwe ko habaho ihererekanya abo basha ya bamwe muri abo bayobozi. Hano turi ni ku cyicaro cya ADPR ku Kimihurura, twahageze saa tanu twari duhari, ariko mu by'ukuri ihererekanya abo basha ntago riraba. Harimo abari kuvuga ko bishobora kuba bigiye gukomereza kuri Dove Hotel, ni hotel ya ADPR iri hariya ku Gisozi. Ubu rero mu kanya tugiye kwerekezayo hanyuma turebe uko iby'uyu munsi mu by'ukuri biza kugenda. Ariko icyo tubizeza twebwe bakunzi bacu ku Ibendera TV nuko turi bubakurikiranire buri kimwe cyose, nta kintu mu by'ukuri kiri buducike uyu munsi, twizeye kuhababera. Reka uyu munsi hano tuhave twerekeze hariya kuri Dove, hanyuma ubundi dukomeze tugenda aturebera ahamwe ibyaba abantu bari buze guhererekanya ububasha. Mu by'ukuri buri muntu wese afite amatsiko yo kumenya ninde uri buramutswe kuyobora iri torero rya ADPR. Yakomeje kuvugwamo ibibazo byinshi hano mu Rwanda. Reka mu by'ukuri dukomerezeho kuri Dove ya Gisozi, naho tuizere ko turi bukomeze kugenda atubana anamwe. Ni ku Ibendera TV ngende ya na Cretin Hirushwa nkuko bisanzwe. Reka dukomereze ku Gisozi turebe uko iby'uyu munsi biri buze kugenda. Kirema, turakwakiriye rero ku Ibendera TV, urahura komeye mbese? Muraho neza bwana Anaclete Ntirushwa. Kirema, ndakubona hano Kimihurura ku cyicaro gikuru cya ADPR. Uyu munsi hari haramukijwe gahunda yihererekanya ububasha. Ese ko mbona bantu ntaba hari mu by'ukuri, ibintu bimeze gute? Wowe wahageze kare bimeze gute? Nageze kare nitwa Bagemahe, nyine ndi umunyamakuru w'Impuhwe TV njyewe. Nageze kare ariko tuyobewe ukuntu bibaye, bagiye baca mu muryango umuntu agaca mu wundi, wagira ngo ntawamenye ibyo bari gutorokesha, kuko baducitse tubibona. Mwe musanze basohoka ariko umwe agiye kwenda agenda ukwe, kandi remise bigeze sangahe saa tanu na mirongo itatu batemera ku itangazamakuru ribagera, ariko banasohotse bagiye ukurikije nuko imodoka zabo zagiye zigenda zisohoka. Yes, Krema, urabibona gute kuba mu by'ukuri basohotse gutya? Itangazamakuru murahari barimo barabareba, nta no kubabwira bati bimeze gutya. Aho iki si cya kibazo n'ubundi kigiye kugaruka cy'uko bakunze gushinzwa muri ADPR ko badatanga amakuru. Sino kudatanga amakuru gusa, kandi kwima abanyamakuru amakuru, uba ufite ibyo wishinja automatiquement, uba ufite ipfunwe, uba ufite isoni, nta bintu uba ufite muri make byo kubagaragariza, kuko uba ukorera mu bwihisho. Ni imiyoborere mibi, ni kwa kudakorana n'abanyamakuru, ni kwa kundi nyine badashaka byibuze kugaragaza ibyo barimo bakora. Kirema, uravuga gutyo ariko itorero ryo rivuga ko imiyoborere y'itorero hari ukuntu itagomba kujya mu itangazamakuru, akaba ariyo mpamvu bavuga bati amakuru yacu agomba kuguma mu itorero, si ngombwa ko ajya mu itangazamakuru. Urakoze. Imiyoborere n'ubu ntiyajya mu itangazamakuru, ariko ahantu hatari imiyoborere bijya mu itangazamakuru. Hano nta miyoborere ihari, namwe muri abanyamakuru murabibonye, nta miyoborere ihari. Ahari imiyoborere ntibijya mu itangazamakuru, ariko ahatari imiyoborere bijya mu itangazamakuru. Niyo mpamvu bijya mu itangazamakuru. N'ubundi umunyamakuru twaje gutanga akanyuranyo ko kuba nta miyoborere bafite. Bafite imiyoborere, bafite strictes, ntabwo byakurirwa bijya hanze. Ariko kuba badafite imiyoborere n'ubundi, niyo mpamvu bijya mu itangazamakuru, niyo yanduru. Yes. Ariko aha bashobora kuvuga bati twebwe nta munyamakuru twatumiye, ngira ngo ni nayo mpamvu bashobora kuvuga ati ntacyo twavuganye n'abanyamakuru kuko twebwe ntitwabatumiye. Ntawe twatumiye ngo tumwime amakuru. Urakoze cyane. Ya miyoborere mibi
ikwereka ko ikintu kiri public udashaka kugitangaza ibarwa nibaranditse RGB yarasheshe inzego zo za ADEPR kaniruka nabayobozi ikabavanaho biro ubutegenya biro ya ADEPR abagize inama y'ubutegetsi abagize inteko rusangi abuturere nyine bakabahagarika bagahuraho nibyo ngibi byose bakaba bari gukora remise ibarwa igasirikira ko basabwe kuza gukora remise ni ibintu biri public remise ibiri ouvert nubwo ngo iraza iraza ikagaragarizwa abantu bose bakoze remise mu biki ni biki bakoze kuba rero d'office bavuga ngo bashobora kwibeshya ngo nibatuma itangazamakuru igikorwa ubwacyo gitumira itangazamakuru kiri public kiri cyarasirikiye tugomba kuza kukireba icyaricyo none kuri wowe se ubona ubona ibi bintu ubona iherezo ryabyo ari ibihe mu byukuri iherezo byabyo nuko bagira iyo miyoborere myiza nuko bagira iyo miyoborere myiza ituma hawe umutekano mu rwego rw'ubuyobozi bw'iri dini nta n'irindi iherezo iherezo ibibazo birimo ni imiyoborere mibi ntagiye imiyoborere myiza akajya abayobozi bumva abantu bakora neza bafite amategeko meza ahamye badaheza ahubwo bazana abantu bose bakanabakira kimwe ibyagira iherezo niryo herezo imiyoborere myiza niryo herezo ry'ibi bintu Kerema turagana ku musozo w'ikiganiro twagiranaga hano ku cyicaro gikuru cya ADEPR kimihurura urabona ko abantu ari benshi mu byukuri ni kigaragaza ko abantu bashobora kuba bafite inyota y'ubuyobozi bushyashya bugiye kuramutswa iri torero rya ADEPR Kerema tugana ku musozo abayobozi bashyashya bazayobora ADEPR mu byukuri tubitegeho iki n'abakristo n'abandi bagenerwa bikorwa ba ADEPR mu byukuri babitegeho iki babitegeho kwakira ibitekerezo babitegeho ko yenda hazashyirwa bazashobora kuzakira ibitekerezo by'abantu bamwe ku bandi mu rwego rwo kugira ngo iri dini n'iri torero rya ADEPR ryo gukomeza kuba igisuzuguriro mu ruhando rw'andi madini ndetse no mu gihugu bakwitegwaho ko byibuze byishwe byose bo bagiye kubizura bagiye kubigira bizima nabo ni batabishobora nubundi niyandurizahoramo nuko bwo bagomba kwitegwaho ko bo bagiye kuzaramo imiyoborere myiza ifite amategeko meza murakoze cyane shiti bakunzi bacu rero twerekeje ku gisozi kuri Dove Hotel kuko imihango yari iteganyijwe kubera hano kimihurura ku cyicaro gikuru cya ADEPR ibyo tumaze kumenya yuko itari bubahabera ahubwo igiye kubera ku gisozi reka mukanya tubizeze kuza gukomeza tubagezaho ibiri kubera ku gisozi kuko uyu munsi twayemeje tujye kubagezaho ibyo uyu munsi ko biri bugende uko biri burangire turi kumwe mukomeze kubana natwe turabashimiye Yes nkuko mubibona rero ni Bendera TV turi hano ku gisozi kuri Dove Hotel aha turi inyuma y'uruzitiro kuko banze yuko twinjiramo imbere icyo twabashije kumenya nuko ngo ukuriye abasekirite ba hano kuri Dove yanze yuko abanyamakuru bari bwinjiremo hano gusa ariko hari umusekirite wavuze yuko hari urutonde ngo batanze rw'abantu bari bwinjire ariko urwo rutonde twagerageje kurushaka ntago barutweretse aha rero turi ni mu by'ukuri ni inyuma murabona hano ni mu rutoki duhagaze mu myumbati inyuma y'iyi hoteli ya ADEPR ku gisozi mu by'ukuri murabona ko itangazamakuru muri ADEPR rikomeje kugenda arihezwa inyuma cyakora icyo twamenye cyo nuko abayobozi bari guhererekanya ubu basha barimo imbere muri hoteli icyakora nyine nkuko mubibona twebwe twabashije guhezwa ndetse n'abandi bose bahejejwe inyuma y'iyi hoteli ngendiana kretini rushwa rero nari mbabereye hano ku gisozi kuri Dove nkuko twatangiranye mu gitondo tubagezaho aho twahereye hariya ku cyicaro gikuru cya ADEPR kimihurura tukaba dusoreje ahangaha rero baduhejeje inyuma mu by'ukuri nta kintu tubashije kumenya icyakora icyo tuzamenya cyose tuzakibagezaho yaba uyu munsi yaba ejo yaba na nyuma y'ejo
aho nkuko mubireba koko ni kuri Dove Hotel ku Gisozi murabona uyu muntu uri hariya ni uri kugenda akumira itangazamakuru mu byukuri ari buza kwinjira twagerageje kuvugana nawe atubwira ko ari umuntu usanzwe ariko mu byukuri ari kugenda atwigizayo atubuza kwinjira no kuba atwagira hamwe dufotora Nje rero nitwa na Kritini Rushwa ni kwibendera TV nkuko mu obi imenyereye ndabashimiye cyane mugire umunsi mwiza